sherereka nkubwiza ukuri umugabo araryoha bawubuhamya barakubesha sinzi ikintu umupfu tuba twiyizi sibyo ahubwo uti nanjye ariko nirebye ndi inshinzi none se hari gushaka kubona umugabo ni urugero ndi kuguha uretse nkusubize inshinzi turi mu rugo ukuntu tungana nyine reka nkusubize nshaka kubwira ikintu hano ugahita urambarara ikintu mvaga nzaba first lady okay ariko ushobora no umugabo wawe ahubwo reka tumubwiye yiyama shabya izo nzozi zaragiye yes nongeye gwikaze ukurikiye Juliet Mutoma igitagaza mumeze mutese abantu banje nizere ko bameze neza aho muherereye hose murabibona rero kuri kamera za Juliet Mutamba finally tubazaniye inzobe nawugira umuntu babona umugore mwiza cyane shayidi inzobe murakorana se ni wowe harya pasibira n'inzobe ariko murabibona yuko turi kumwe n'umugore mwiza cyane tugiye kuganira nk'abagore mutera udutebe wa mugani tubaye jihadi uba tugiye kuganira nk'abagore ariko reka manze muhe ikaze abanza bibwire wamvuze se ndakuvuga neza nta byahatari ni nkuvuga ndashira mu cya kibazo nitwa Kabarisa Ange Stella ndi umugabo umwe n'abana babiri ese hari umuntu ugira abagabo babiri kuki abagore bose tugiye kuvuga tuvuga ngo w'abagabo babiri oya ushobora kuba banabakwitirira cyangwa bakubonana na benshi oh yes niyo mpamvu ugomba kubanza kubikarifayinga rero bambonana n'umwe umeze neza se mukobwa mwiza cyane pe urugendo rugeze hehe uruhe rugendo se nduvuge ukuntu bisa nkuzi urugendo rwo gutwita se bw'amezi 9 ni danje ariko turashima Imana akora neza byatari merci Imana ishimwe ko udahita uhombana hakiri kare hari umuntu utwita umva guhera kwezi kwa mbere agahita ahinduka amezi 9 akamara ariko rero noneho uwa mbere wo ubuse nk'iki gihe naye natangiye gusa nabi erega birindiza ngira ngo nuko ubu ntwita umuhungu reka mbwiza ukuri nta mu expert mu gutwita umuntu birindiza nibyayo duturanye no mu mama ni mukuru ngana arutana mama wanjye yabyaye abana 10 ariko buri mwana afite story buri mwana aba afite ahubwo se ababyibuka ko ari benshi benshi ababyibuka wangu wa mbere byemeza ko cyane igisese ko gikubita ukwacyo wakibaye oya igise birumvikana ariko urugendo ingendo 90 ingendo 10 zikuye nyine ubwo ufashe amezi 10 kandi ubwo ni ingendo 81 ubwo amezi 80 turamwubashye 10 arakomeye cyane abantu bakerega bari bakomeye kandi babyara neza nta stress ngena n'umumama wa kera nigize numva babazi ugize umumva nko kujye cya mama hari ababaga ni gake mama wawe subwangana mama wanjye sisazuza 50 nko mu mwaka utaha mama wanjye imyaka 50 utaha mutoya ako bari muto cyangwa ahubwo tuba turimo dukura tuyisatira nyina barashaje kuba ngiye iki kibazo ngira umuntu kwa ko turimo tugera dusaza twatwara oya ahubwo wenda nuko waba yarabyaye ari muto niyo mpamvu tuvuga ko badasaza warumeze gute seste genda aho nukuri nta kibazo urumva ibintu by'ubuzima birimo biragenda bimera neza nta kibazo gake mbambabara umugongo mu nda ibintu bidasobanutse by'abagore batwita ariko hari imisonga yajyaga inshingano nicyo kibazo cyonyine nagiraga wibeshye sinzi urano kwa kundi ushobora kuvuga ngo ugiye gutega moto niyo mpamvu uriya iyo mbwino bya moto mpita mpungabana kandi njyewe narayitega mpaka mbyaye reka ntabwo bufite akanjye nase ntinyiki ntinya ibintu bikeya
ntabwo ni uri ikihebe none ariko hari udusonga twakubitaga uvuye kuri moto hari abagore batatugira bitero nahise ukora ibyanjye gusa tuba tutakabije ariko nyine ko tuza nkanjye urumva twazaga iyo nategaga moto kereka ku minsi ya nyuma imwe hatari nyine nibwo twaza n'imigenda irimo byose bikubitira kugeza uyu munsi ntabwo nzi imigenda n'ibisi ntabwo mbizi sinzi uko bitandukanye erega wowe wagize imana duhora tubivuga none twebwe byose turabizi sha se tugiye kuganira rero gusa ntabwo twe turi kuganira reka twe twatangira se za ndege z'iwacu zirabasuye ntabwo rero ko indege zanyu zumvikana gutya so mutuye i Kanombe umva neza ziri hafi y'i Kanombe nk'iziza zije ku kibuga zigera hano zitangiye kugwa ntubizi menya nese mwana wawe nyine urabona ko bitari kure y'iki turi kuvuga ngo ikibuga cy'indege tuyogana na Stella rero ni umudamu mwiza ubiganira ugira ibisitori umva izo mana yanjye ese iyo urakaye uvuga gute ntabwo ufite urujwi runini iyo ndakaye ntabwo mashaka kuvuga kuko mvuga nabi yego ni ryari uheruka kurakara ukavuga nabi yego ndakara buri munsi yego kuko mana yanjye ibintu by'ibibazo byawe ugiye kujyanye ubidutura oya kurakara by'umujinya oya kera pe ariko utukurakaza ntitubura nk'umutantine wasikahera ashobora gukora kunyuraho dore ko nirirwa mu rugo akaba arateretana icyo gihe namwe barabatereta cyane oya ikibazo kuri telefone nta nubwo ajya kuri telefone cyane yego ariko ko kuntu ngewe ndeba akantu ku kandi isuku uri wa muntu we tudetaye twose mva niyo naba mbona akantu ku kirahure mpita mvuga birasaba izindi mbaraga njyewe nafashe umwanzuro wo kuba ncecetse mu gihe abana batarazamuka kuko ushobora kuvuga se ndavuga se oya ni umwana mwiza ntabivuga gutyo bakagira ngo umva pe ibintu ikindi kintu nshobora kumubwiraho ni nk'ikintu cy'isuku cyangwa ikintu mbona kijagaraye ahantu ariko ibintu by'umwana yarabimetirije arabizi cyane nta nubwo mvuga we nta kuntu atayimetirize ni ngombwa kandi birakwiye njyewe rero kubera yuko mugani wawe hari igihe umuntu aba yize oya hari n'umuntu ariko unasigira n'umwana ukumva nturi safe kandi we rwose mana umva pe nese ubu urateganya kuzazana undi nubyara oya nzabyikorera njyewe kubera ko ningira umugisha umwana wanjye ntavangirwa amata ari biki kuko ngewe umwana wanjye wa mbere namwonkeje amezi 6 nta kintu muvangiye ubwo rero wenda nakeneraga umuntu ufura imyenda ye gutera ipasi ndazungera ariko ibindi kumwiyogereza gukora ibyo byose narabyikoreraga kumusigaza ntabwo namusize mpaka agize amezi 6 atagiye kurya ahantu hose abantu bambonanaga n'umwana izo mpano se zigenda zite kugira umuntu azigirisha kuko ndikaguru yago ndikaguru no mu buzima busanzwe nyine njye sugira ngo ngendaye ntago kuvuga ngo ndarwanga nani njyewe okareka mpindura izina ndigafaranga ubwo oya nanjye ndigafaranga ariko iyo bigeze ku bana kandi n'umugabo nawe akakubwira ati wamfashije yaje miyo kesi nyine wamfashije ukaba uri kumwe n'umupepe no ariko usibye ko ngiye nkunda kuba ndi mu rugo kandi nayo nabidesize mvuga nti iki gihe ni icy'umwana mu gihe ndi kuvuga ngo ngiye kugira ikintu ntajya gukora baba gukubisa indi umva ni nka regime yasha nakoze regime shaste nkora regime nkora 10 uhita utwita tata bitindi abanya muri avuga ati sawa rakoze none nawe watangiye kujya ku murongo ambwira ati ubu ku murongo uzawujyayo nyuma y'ibyaha babyarire rimwe ubarere bive mu nzira noneho ubundi uzinga ishati sasa umva nanjye muzamumbona nasaze mu mujyi ariko ikibazo cyo kurera reka nkubwire ubuzi ngo step ya mbere ni igoye buri step ugeze usanga igoye cyane yewe rero akantu ku kandi nyine ngenda umuntu
ureba akantu ku kandi nyine umva ikibazo kandi kwivugisha ngo nsize umwana biragoye oya nk'ubu uza n'ubwo ko nkirarana n'umwana mba numva ntaryama adahari ntibishoboka ako ntabwo umuntu arakuburira bumwe umugabo se akaba adahari umwana wamushyira mu cyumba cye nawe uri mu cyawe nzi ko aba ahari shawe twapfera mwizirikaho pe oya ibyo nta kibazo njyewe icyo nakubwiraga ni uko uva kuri step imwe yo kurera uzi ngo ngiye kuruhuka hakaba haje nk'ubu nari nzi ko naruhutse wenda kuri uriya wa mbere none rero reka nkubwire intambara yitwa devoir bawe oya sina devoir rega Drew umwana byonyine no kumenya ngo yariye ukanamutetesha uzi ukuntu bitetesha none iyo bageze mu gihe kikuru ubu ngubu rero ugiye kumukurikiza uzi ko Skyler ari uzagutwara energy nyinshi kurusha uruhinja cyane iyo bakurikiye undi kubitekereza nkumva n'ubwabo uranyisha iyo bakurikiye bigira ukuntu jewe noneho yumve ngo njya nterura akabebe kanye nkajya kubona nkabona amorage ngo rashaka ngo uterure kandi nteruye umwe wagira ute uzi ko ntanga uruhinja nkaterura amabuye kuko utamutere ntabwo ryarema tuve mu bana urubyaro rwo ridada tubivuze twabivuga imyaka 100 tuve mu bana tujye mu buzima busanzwe duhere ku mihanda imihanda se kandi imihanda se buriya mihanda ya YouTube ni YouTube YouTube maze kuyimenyera nabonye byaranaje byaraje pe ndashima Imana ego mana singahe ukuri none se ubihuza gute hari ikiganiro nabonye kwa Sabe cya kera ubyinira amazi nakibonye njyewe se kandi wabyiniye amazi nkagushiriramo mbyina njyewe ubyina amarabo haragurutse kumwe na bampinga nzima avuga uti ngo nawe uzi kubyina ngo baduhemba amazi urahagurutse noneho icyo ni kimwe hari ikindi narebye nanone ku isimbi urimo uravuga experience y'ubuzima yo kubaka ngiye muri comment ndavuga ati sha mutaburya surgumwe urwo gutukwa surgumwe nsangamo abantu benshi bari kuvuga ngo ni gute ushobora gusharinga kubwira abantu ukuntu bakubaka urugo ndavuga ni iki kintu ndaza kukikubazaho wa mugani uwo muntu uvuga gutyo rero aba yarakomeretse cyangwa batararwubaka ni benshi nabonye ari benshi cyane kuko kandi gukomereka kwawe nta ruhare tubifitemo usundi kukubwira gusa ngo ihangane sibyo se muta ahantu buri ibintu byose tuvuga nuko twanabinyuzemo buriya rero reka nkusetse umaze imyaka ingahe mu rugo Shawe se sine ntigiye kuzura iri hafi nanjye birigiye kuzura birashoboka ko hari ikintu nahuye nacyo utarahura nacyo mu myaka 4 sibyo ntibishoboka birashoboka ko hari ibintu byinshi cyane nyine urumva undusha time ukubye kabiri ukubye kabiri shaste urumva rero ntago umuntu nta muhanga w'urugo na ba mama bakubwira experience yawe ukabona ukurikije n'ibyo uzi n'iwanyu ukabona nturabinyuramo ugize imyaka 4 cyangwa ugize imyaka 2 rero ni ikibazo ni nkuko wambaza ikibazo nkagusubiza ntago nari gutegeka Sabe ngo mbaze iki niba yambajije nk'umugore wubatse namusubije nk'umugore wubatse none se ubundi ntago namusubije nk'umuntu uzobereye urugo warwoga rwoze uri expert ariko mu mwaka wawe umaze kurwoga ariko buri uko abantu hari umuntu nabonye waganirije wowe niba ari kuri Tibet ni kuri Tibet ariko uriya mupapa witwa urabona ko yabyize ntago njye nabivuze nk'uwabyize ariko nabivuze nk'umuntu bibamo ariko bishuri rugari twigisha ubundi byanga bisaka kujya mu mashuri mwana sibyo njyewe icyo mpamenya nuko mu mwaka umuntu aba amaze hari amasomo yo muri uwo mwaka no buriya rero reka nkubwire muta niba nshobora kuba munabwira umuntu ngo urugo rusaba communication ni ikintu cyumvikana cyane ntago nkivuze kuko ntago ngomba kukivuga kuko maze imyaka 10 ngomba niyo naba maze mu umwe ni byiza ko mukominika niba mvuze ko abagabo bakunda icyubahiro it's true ntaho mbeshye hari aho ububeshye hehe se
Erega muri iki gihe hasigaye dufite abantu benshi cyane baba activiste baba feministe. Ntari umugabo wari wabona udakunda icyubahiro muri iyi si. Nakubwiye ngo uzarebe n'umwana w'umuhungu nuko utamufite. nta mfite mutoya ufite imyaka nk'icumi. Hari ibintu byaje ngo by'abafeministe biriya bibora bikiza njyewe nabonaga ibintu bisanzwe abantu bavugira abagore nkumva fine well and good, ariko nyuma naje gusanga hari some bad spirits zibiri inyuma ugasanga unese ntabwo usigaye byumva ko abakobwa bavuga oya ndeka mbikubwire mu buzima busanzwe ntabwo ujya mva abakobwa benshi bavuga bati njyewe numva nta mugabo nzashaka. Zibyarira ni amahitamo yawe uretse by'amahitamo njya mujye mumbabarira. Reka nkubwire se ntabwo wavukira muri sosiyete ubona abantu bashakana nta kindi kintu gihari ngo ujye gutekereza ngo ayo mahitamo ntabwo ushaka kubyibwira. Reka nkusubize kuri ako kantu tuvuge ikintu ntitugitaruke. Ubu nashatse ubu ngubu ngiye nashatse umuntu ambwiye ngo ntashaka gushaka namwumva. Oya buretse naho turacyaraho uwo muntu aba yarashatse ngo arebe ibyo gushaka abone gufata uwo mwanzuro. Hoya hari ukuntu tuba twiyizi sibyo kavuga uti nanjye ariko nirebye ndi inshinzi nanize hari gushaka kubona umugabo. Ni urugero ndi kuguha buretse nkusubize inshinzi turi mu rugo ukuntu tungana. Nyine reka nkusubize byumvikana ko hari imico ngewe abazungu bagira nkunda imeze ibiri. Hari umuzungu uhitamo kubaho ubuzima bwe wenyine nyine. Ese twega tubayeho ubuzima bw'abandi iburetse nkusubize reka ntabwo uri gutuma nkusubize turashasa kimwe. Hari umuntu ushaka kuvuga ati njyewe nkurikije ukuntu nteye nkurikije ukuntu meze uri kubyumva nta muntu numva waba ibyishimo kuruta uko nabyiha njyewe nta muntu numva wampa ibyishimo kuko uko nabyishima ubwo ari gutekereza. Oya ntabwo bibaho nukuri nese ukabyikorera ibikize nese umuntu ashaka kugira ngo bigende gute nese utabishaka kubikora yagiye ameze atese ari umubikira se areka ye none ababikira bo ntibabaho bose ntabwo ubona ko ari kubishungukamo ejo ntabwo babonye akoze umwe mwabonye mu mugizi reka amana nuko komeza. Cyangwa se umuntu uvuga ati ntago nzabyara ntago uzabyara. Hari umuntu uvuga ko adashaka kubyara ariko ashaka kuba yakora iby'ababyara bashaka gukora yego. Kubera ko naje kubona ko urugo rusaba kutirebaho kutaba selfish. Uri selfish wikunda kuri rwa rwego wumva ibintu byose bikugenewe ntago washaka in my opinion. Kuko umugabo agukeneyeho ibyishimo urugo ruragukeneye urugo umwana cyangwa se n'abashyitsi n'imiryango n'ibiki byo none iyo dushatse tuba duhuje imiryango yombi n'uwa wanyu mugiye gufonda sibyo. Ibyo byose iyo wicaye ukabireka wati ibi bintu ntabyo nzashobora ushatse wabireka gushaka ngiye kabarisa ntago nakublaming. Uretse gato icya kabiri icya munana ugiye kuvuga icyo kubyara bisaba energy. Ibi twahereyeho tuvuga ngo kubyara ni urugendo rumwe kurera n'urundi ruhoraho ibihe byose. Niba muri wowe uzi kuvuga uti ntago nkunda abana pe ntago nkunda abana hari n'umwana urira nkumva ndasaze mu mutwe kubyara inshuti yanjye ntushaka kubireka aho kugira ngo uzane umwana azasafari. Reka nkubwize ukuri ngiye ikintu kigiye kimbabaza ni ukubyara ubishaka sibyo. Hari abagore hano hanze aha reka mbivuge nanababayemo gake rakara nta kibazo kandakare ukamureho warabyaye ntuje ugasanga narindi kugaburira umwana ugasanga umugore ntashobora no kugaburira umwana n'umunsi warimwe ugasanga umwana ni umuntu umufasha mu rugo ugasanga umwana agira icyumba cye ntahajya ahurira n'ababyeyi ugasanga n'akanya gato ubonye ka weekend urisohokeye urigendeye uri muri twanyoye twariye sibyo
umwana uzi ibikomere akurana arakubona gutya gusa ntakuzi muri make sibyo ibyo rero kugira ngo ubikore ngiye Kabari urutwa n'umuntu utabyara. Okay, reka noneho tugende step by step. Kabari watangiye uvuga ngo bitewe naho uyu munsi maze gushaka umuntu amutse avuze ngo ntago yabyara nako ntago yashaka nabyumva sibyo ariko se Kabari uribaza yuko ingero utanze abakobwa benshi babivuga ariko baba barabonye ibyo bintu abakobwa bafite ingero reka nkubwire ikindi cya kabiri uwo mukobwa uzamubaze akubwira impamvu reka nyikubwire ngewe impamvu nabishyigikira niyihe nuko usanga at the end of the day ubivuga ufite 25 26 30 sibyo ugifite abantu muteretana mwirwa mushoreranye mugenda muryamana gake nk'udusazi buri munsi ubahinduranya ejo wamara gusaza ugasazana irungu ugatangira kwicuza uvuga ngo ese ubundi ubu ngubu mbaye uwande nta mwana ufite n'ubwo waba umufite abana barakura bakagenda twese nta bana turi kuvunikira bazadusiga Imana niyo ikidutije ubuzima n'abagabo bacu nibo bantu tuzasazana urumva uzi gusaza utagira ubutuma nk'ibyo uri kuvuga ngo byo kubyara ntago reka nkubwire reka mbanze ni declare ngewe washatse urugo ni rwiza bya bintu babahahamura ngo rerere ngo ingongo zirahiye ngo hano ngo bararwanye ngo ibiki n'ibiki reka nkusubize ariko nge navuze ko nta blaming ntago reka no kublaminga ahubwo ikintu nge ntago ikibazo ari umuntu ahubwo umwuka ubiri inyuma nibyo twatuma tuvuga by'abafeministe ibintu abantu bihaye ngo baba activiste ngo bavugira abagore ubu ninde wabatumye bavuga uzko abafeministe bavuga nari ngo akagero gato ariko akavuga ngo ubuzima ngo butarimo umugabo we are enough yes we are enough ariko se why aho niba aho uburengere kwibyo ikindi cyo kuvuga ngo kubyara sheri wanje ngo responsibility ubundi kuri iyi si waba waravukiye iki udafite inshingano hari n'abantu noneho banavuga ngo waravukiye iki udafite inshingano hari n'abantu noneho banavuga ngo nzadopta ni byiza ni umugisha ni byiza cyane pe ushobora no kubura urubyaro sitatu ushobora no kubwifuza kurubura pe wadopse ngira inama abadamu inshuti zanjye ni wadopta uzadopte nawe keretse nubona ko nta rubyaro ufite hagiye byanga ni byanga rwose ukagerageza bikanga nta kibazo ariko iyo wadopse noneho ufite umwana wawe wa wundi umukunda cyane kuko wishyira mu cy'uwawe nawe urumva umuha urukundo rwinshi nk'uruguha uwawe kuko uzi imbaraga ziri mu kubyara n'urukundo uha wa wundi wabyaye sibyo ariko nanone hari nk'umuntu wadopta ugasanga si umugisha yashakaga ahubwo birenze n'umuvumo afite ukazana umwana ntacyo kimumumariye wirirwa umushihura wirirwa umucisha aha arakubwiye ngo akeneye ikayi umuhaye bike yonyine wagira ngo uri kumuhima niwe wamuzanye muri make reka nkubwire kubyara ni byiza urugo ruraryoha ni rwiza cyane ariko abatabishaka tubagire tute oya iyo mpamvu ituma batabishaka nicyo kibazo hari igihe umuntu aba yakuriye muri famiye iri toxic I understand ariko umwanzuro ntago ari ukureka gushaka ahubwo umwanzuro ni ugushaka abantu b'ubuzima bwo mu mutwe bakagufasha ukivuza abantu bakwiye kumenya yuko hari imyanzuro dufata atari uko tuyikunze tufite impamvu ziri behind zibigudutera ariko umwanzuro si ukureka ikintu kizima wakagombye gukora ko gushaka ni umugambi w'Imana kereka wenda kubatemera Imana ni umugambi w'Imana nicyo tuberaho ku isi nibwo buzima nyine niko twavutse humura nta kibazo ibintu byo gukorera hasi aho nta muntu kubireba don't worry ndi kurambura amaguru batagira ngo turi gukora urumva njye nkababwira ngo wenda sinzi impamvu bino bintu mbivuze mbonye opportunity wenda yo kubiganira cyane cyane abadamu noneho uri kunsaza uri kumbaza ibintu byinshi cyane abafeministe ntabwo nzi sibyo Drew ibyo bintu byaje nta nabwo mba mbyitayeho njye ndashaka kubwira abakobwa twarigane nk'abagore ku bagore ibyo bintu birirwa babashyira mu matwi barababeshya nudashaka umugabo uzasaza wenyine usaze nabi usaze wifuza niba ari ibyo ashaka nyine urabishaka nonaha ariko ejo
azakomeza bishaka. reka nyine maze nkubwire nta bintu twakoraga turi aba teenagers ubumva ngo this is my my choice wagusubiza inyuma wabikora. hari ibintu twakoraga cyangwa se abantu bakoraga. Oya buriya reka nkubwire biterwa n'umuntu nanone uko ateye n'uko yakuze n'aho yakuriye n'ibiki. banza ushaka umuntu agufashe jya kwivuza numenya ko kuko ariyo mahitamo yawe utari kubiterwa n'ibindi bintu n'imyanzuro ufasha kubera wenda agahinda wagize mu bwana bwawe uko wabonye papa wawe wenda atafashe neza mama wawe ubyivuza. umugabo uzashaka se ntabwo ari papa wawe, ntabwo ari we muzashaka, ntabwo ari we mugabo wawe. numenya ko kuko ariyo muhamagaro wawe. hari abantu bahamagariye kudashaka barahari abapadiri biki bitewe n'imyemerere yawe aho sava. ariko yo kugenda mu kigare ese uwo n'amatelefone bitebye ngo numvishe ngo runaka avuga ngo ntabwo umugabo si ngombwa kandi ubundi buriya ngo umugabo amaze iki mu buzima. reka nkubwize ukuri umugabo araryoha bawubuhamya barakubesha sinzi ikintu umupfu uwo muntu abikubwira kubesha. uzisa twebwe buriya rero reka nkubwire n'ubu twicaye aho ushobora gusanga impamvu washatse itandukanye n'iyanjye. cyane narirebye mbona ubu buzima kubusunika njyenyine bitava. oya sha narirebye ndeba utubaraga twagiye twonyine. myaka ngezemo ngomba gushaka uwo tubufatanya. akosita ibintu rero watekereje kera imyaka 20 n'inga washakiyeho so washatse ufite nka 25 cyangwa 26 ntabwo uragira imyaka 2 nzayizuza le 30 ejo bundi. Nashatse ndi muto y'abana uteye ubwoba. Jeso iri mpamvu nashatse nzabikubaza ahubwo ibyo. Je nikundiye umugabo ntabe numvaga njyewe noneho numvaga nta n'ibitekerezo bufite kuko erega nanjye nagize impamvu ndi kuvuga ibi bintu nuko nanjye byangezeho. hari igihe cyageze numva ndihagije main ekaye rwose numva oya nta gihe kigize kigera kuko agiye urumva ntabwo yatekerezaga ngo ibintu bya mirenge numvaga gusa nashaka umuntu za stress mu buzima. oya urumva njye noneho nashakaga no kuzabyara nkazabyara ku giti se. oya sinabyara n'umuntu kandi mubwiye ngo wowe ntera inda gusa ibindi ngo ubindekere inde yakaraka noneho kubyara jewe rero ntabwo nayibaraga vuba. reka bambwire se je mbavuga ibintu kuko nzi ko hari imyaka nagezemo nkiyunguza avuga ariko se byabagabo shaka umuntu wagustressa nase ibyo byari ryari ko uwashatse uri muto nyine muri 23 n'ukuri muri icyo gihe cya 20 erega abantu benshi dupfira muri ya myaka 23 18 kuzamura aho ngaho. iyo ngiyo rero ngiye nari tayari gushaka cyane shaste bamya bwanjye ni burere nagasyo gihe ko nasengeye umugabo mfite imyaka 15. narabyumvishe koko ngo wasengeye umugabo ngo ufite 15. nashakaga urugo pe 15 kandi rw'umugisha. ni sister ibyo bintu bikuye byo gusengera umugabo ubwo bwenge wabukuye he? nuko nabonaga mama yarashatse arahirwa amera neza. no usa nkubwire ngo iki urugo narabyumvaga muri ngiye ko ari ikintu nshaka kuza Imana ninshoboza nzaba mu mpaka mfuye. ni ikintu rero cyari kinteye ubwoba kinini. sweetheart ku 15 sibwo twakoraga amatrankome twabaga turi muri trankome gusengera umugabo uri gusengera umugabo. ntabwo navuga ngo ni ibintu nasengeraga ngo niyirize ngo ngirene ariko ni ibintu nashyiragaho umutima nkanavuga ngo niba nkeneye umugabo mwiza ngomba gukomeza kwitwara neza nk'umukobwa kuko ukeneye umugabo mwiza. ku 15 yawe ufite ibyo bintu juste ndatangaye mukiza kuri 15 cyakubwira ibintu nabaga ndi 15 nibwo namaze nka ukwezi ntarya ngo marushanwa y'abamisi ku ishuri nawe mvuwo muntu wowe ugiranye na Stella 15 yanjye ndabyibuka. ahubwo ikintu nigize gutekereza kiri guhura ari ibintu ndimo nigize gutekereza kuba umunyamakuru. biri mu kavuyo kenshi k'ibintu nigize gutekereza kuzaba byo. ese wa mugani kuzabiki cya cyose kijya kinsetsa ntacyo nzi. wowe witekereza wowe wasengera ku mugabo gusa nakundaga fashion and designing of which nize nkabona abantu bambaye neza nabambitse byabasawa.
ikindi Umushinga nabonaga tuzakorera Evelyn umurerwa kuri televiziyo wa biriya disi murasa nyine wabonaga kari akayoga gusa wenda Nyine akayoga. ntidusa uriya mubyeyi ni mwiza mwana ese uri mubi ndashima Oya, Imana inzobe nyine nicyo navugaga ni ibyo bibiri fashion na design ibintu byo kuvuga ngo ubudogiteri ngo ibintu oya ntabambeshya abanyarwanda ako rero ngewe mbona ngenda nkuranuza confidence zigabanyuka biriya nshobora kubwira ikintu hano ugahita urambarara ikintu numvaga nzaba first lady okay ariko ushobora no umugabo wawe ubwo reka tumubwiye yiyamamaza shabya izo nzozi zaragiye noneho urangije ukavuga wumva ko uzabikoma ko cyane batari kukureba kuri kamera ariko wararose koko yewe numvaga nzaba first lady cyangwa se wowe ubwo nigeze gutekereza ko umwana wa perezida azanterera nese urumva dutandukanye umva wana story zanjye ni icyo gihe nicaje tantine wanjye ndamwumvisha uburyo ibyo bintu bishobora gushoboka nawe ibibazo byanyu byose byahita bikemuka cya kintu cyose uri uririmba cyakoze njyewe nigeze kumva ko nzaba first lady ariko nari mukuru nabitekereje ni mukuru ntabwo byari blague ni ibintu twari turi kuvugaho ayagoza uyavuga nta kibazo ndetse hari umuntu wanga indege uri kudukurikirana awe izo ziteye ubwoba nyine ni ibintu twe turi kuganira ndabivuga bisanzwe biri aho ngaho ariko nta numvaga ahubwo njye nahoraga numva ahubwo najyaga ntekereza umugabo wanjye ari ubu wabona ari kuzenguruka aho ngaho za Rusizi kandi ndahamutegereje wakunze umugabo pe ukunze umugabo rwose birakugaragaraho nese ibintu byose ni umugabo umugabo wanjye yandusha imyaka myinshi kandi nabishatse nyine nabikundaga koko numvaga umuntu nduta nyine azamfasha no gukura nanjye nkahita nkura mu bitekerezo cyane numvaga ahubwo azatangira umubebe akazajya nwetinga nk'ababebe nanone ako kantu ntikabura umva iyo turi kumwe abagenda mfashe wandekuye ngo reka ngo uriho njyewe hari ikintu kize mu mutwe kuva kera wari uvuze ibintu byo gutera story wari watekereza wicaye ugahita wenda ubu ngubu sinzi ko byakubaho ariko nka mbere ntabwo wigeze utekereza wicaye ugatekereza nk'umuzungu yataye nka ntuza yataye iki nk'amafaranga irimo nk'ibidolari oya ibyo nigeze mbitekereza numvaga nge nzashaka umugabo ni ibintu byahoraga bindimo usanzwe ngo nkajya ngo mubwira ngo none se ngo twirire ubunyobwa ngo tuba ahantu ngo hasanzwe ngo ariko dukundana koko warebye udufilime twinshi utwo dufilime tw'urukundo kabisa twarajyaga tunyica ntabwo nakubeshya mu bintu byinshi natekereje nkuze natekerezaga urugo mbere njyewe nigeze kubaka mu mafaranga natoraguye kandi n'ubu bijya bimbaho hanyuma ntekereza nta muntu ugita amafaranga shariza ibyo bintu reka n'uzungu ngo rwataye nka briefcase irimo ibidolari bikanubakamo inzu ngura amamodoka nabwo nshyiramo imishinga nkagaruka nko ku isi noneho kubera kubitekereza cyane hari n'igihe mbirota kubera ko njya mbiteye nk'ubu ngubu kwa mbivuze nshobora kubirota nkabyuka watoraguye shaka ese Drew niba atari bagufite imyaka waravuze ngo tuzabikubaze ndabyibuka turangana na bampinga 27 ans niyo nujuje ndabaruta mwese rero ubu ufite 28 kuri kubivuga nk'aho ari ikintu cyoroshye umwaka zimwenje umwaka umwe ushaka bari urusha umwe mu mavuko kurusha ibiri mu rugo sha kabiri nkurusha ibintu byinshi inshuti yanjye uracyafite urugendo mama icyo wenda nacyemera umwaka w'amavuko ni mwinshi
umwana w'umwaka aba ari mukuru. Usa umwana wanjye ntiwamubonye ntafite umwaka n'amezi 2 wabonye atari mukuru. Cyakoze uramukurikije basi bajyaga banyihango narakurikije vuba ariko undenze. Oya biterwa n'ibyo Imana iguhaye. So ukorata. None se wayitwitwa bavuga ngo uyu mwana agakiri muto gore kagikuremo. None se none bizimana ngukamubona cyane uko nabyo numugisha cyane pe hari igihe Imana iguha n'umwana umwe kabisika kubwira uti buretse rindira gato genda baza abo bantu n'ubu ngumye nk'imyaka 7 ishize ariko kandi barabishatse bihisemo bikanga. Oya ndabishimira Imana cyane kuba byonyine yaranyizeye ikampa n'urubyaro ni ibintu najya nkinesha. None se ku myaka ya 20 harya ejo ndagize anniversaire mu kwa gatanu kwa kera. Ku myaka yawe ni cyo kintu wagize nka experience urumva kavuga uti ubuzima bwangishije iki kintu. Ubuzima bwanjye bwari busanzwe ntago navuga nyine ngo wenda ngo nagiye ngo navukiye ngo mu bakene cyane ngo binyigishe ibihoya pe naba mbeshye kandi ntago ari byiza ko tubeshya abanyarwanda. Ubuzima bwanjye bwose bwari busanzwe narize bisanzwe ndakura ndarongorwa byose bisanzwe gusa ikintu nzi kugeza uyu munsi ni byiza kwicisha bugufi. Urugero rwose waba urimo hagenza bita kujya guca bugufi mwana. No somo wagize mu buryo bworoshye. Hari ngiye nkunda hari umubyeyi witwa mama Hortense pasteur. Uriya mama ndamukunda cyane yaravuze ngo tumenyereye kubona abakire bishyira hejuru. Ikintu tutaramenyera ni ukubona umuntu ufite amafaranga uzi Imana kandi wicisha bugufi. Rero barahari abo rero ngiye bambera urugero rwiza kubera ko buriya ntago ari byiza ko duhura bwa mbere mpite nkubwira ibintu byose byanjye. We ngo ngiye rero uko mbona uku ngubu ntunzi iki uko mbona uku ntunzi iki mubyo tunze byose. Buriya ni byiza ko utambona mu isura ya nyayo ngendimo ahubwo ngiye ngenda nkwereka uwo nshaka ko ubona muri njye. Sibyo? Ese site kandi nta muntu numwe mu bantu wenda bari bakuza imbere urumva we ntago wenda wowe na struggle nyinshi z'ubuzima pe. Ariko uko biri kose hari abantu ahantu uri uyu munsi but expecting ko ushobora kuhagera. Oya ni wacu mu rugo rwose nagiye mbona tuva mu ishuri rimwe ribi tujya muri ryiza ibintu nesikariye. None se ihuye n'umuntu nk'uwo nguwo kandi ubizi neza ubyitwaramo gute? Hari umuntu ubizi neza yuko hari ukuntu yagufata cyangwa se yagusuzuguraga n'ukuntu yabonaga ko nta kintu uzigezaho uyu munsi yo ntawe nzi ubwo niyo arabitekereje ubwo barabyiguma. Impamvu nawe mbikubajije hari igihe Imana igutera iteka sibyo ikakuzamura wowe ukumva nk'aho ari we wizamura. Oya ratabada nari nkubeshye baba bahari n'amagambo ukanayumva n'abakubwira yarirase ariko buriya reka nkubwire tutaganiriye ntabwo umenya uwo ndi wenyine. Ngewe ahantu duhuriye niba duhuriye mu isoko nditwara nk'umuntu uri mu isoko tunaganire nk'abantu bari mu isoko. Ibindi byo kujya kumenya ubuzima ntabwo nkunda umuntu yinjira mu buzima. Nkunda umuntu wakira ikintu nguhaye muri ako kanya ureke kujya kumbaza utudetaye kuko ntakunda kwi-expose. Sibyo? So rero nk'umuntu ubitekereza gutyo si Imana. Nanjye nagiye kubona mbona bimeze gutyo nta kintu cyambayeho kiri mu mbaraga zanjye. Ngiye nicyo nemera nzi ko Imana yagiye impumugisha pe. Kandi ndabishimira. Impamvu nawe mbikubajije hari igihe umuntu azamuka sibyo noneho ukaba ubizi neza ko ari nk'umuntu nino utarabyifuzaga noneho ukajya ugenda kugira ngo byumve neza ukajya ugenda uririmba nk'akaririmbo ngo barajya he ku ijuru ritaba mwahura ukabura ukajya uvuga ati Yesu arakora. Uwo muntu iyo mumenye making ashaka ko tudahura ihorere kabisa. Niyo mpamvu nyine hari igihe usanga nk'abantu kuri stati hirirwa inyuro
nk'ubu ngubu hari nawe byakubayeho hari inshuti wabuze ushatse sibyo ntizihari izo rero ntizagombaga kuba mu buzima bwawe ariko disi hari n'abantu bahita bagenda reka nkubwire njye hari uruhande rumwe numva rw'abakobwa urabizi neza ko hari abantu benshi bavuga ngo abakobwa batwara abagabo b'abandi akavuga ati mana yanjye ruriya rugo singiye kuzagira umuntu niteranya nawe uwo wamushimira ariko hari n'abakuvaho kubera ishyari haza umuntu ishyari ry'umuntu washatse gushaka n'ibintu bya aravuga se Juliet ashatse ate ko muruta ni gute uyu nguyu yabonye umugabo njye cyangwa akaba yarakora akavuga ati nk'uriya azabona umuntu umutwara buriya hari nk'inshuti tuba dufite zishaka ko duhora ahantu hamwe ibeshye ugura igare ibeshye wowe Juri ubona akazi ejo nakoze ikiganiro kivuga ngo kuki abantu batuzi abantu twiganye abantu twaturanye aribo bantu badusebya umuntu ashobora kubona kuri kamera Stella we nta n'ibintu bya danje wagezeho pe ariko yakubona kuri kamera umuntu akaba aravuze wenda utakuzi atakuri Stella ndamukunda ariko umwe n'umuturanyi w'iwanyu abantu mwari mutuye ukunze nde ngono kwabona ngo bivugira uyu ngo ndamuzi ngo byiharaje ngo sejo ubundi dutandukanye tugaye duturanye ngo warange babigize abantu ngo bafite ibintu bya mirenge ngo bigize abantu b'abanyabwenge kuyuze ngo nakajije ngo kangamwe erega nshuti zanjye YouTube iriho ibintu byinshi wakarebye byinshi kandi hano tuvuga ibitekerezo byacu rero umuntu akajya guhorera igitekerezo cyawe nawe komenti niyo mpamvu ihari nakubwira icyawe wese uri bugisuzugure wewe nabakoze mu by'ukuri suka kwa nyine agupinze ahubwo aribaza ukuntu we mwabyirukanye ubikoze ute ubikoze kandi wenda we acyari korodoniye muri quartier abakorodoni bako baracyaba none se sheri imigisha yundi ko atari yo yundi niseri hari abakorodoniye bagihari muri quartier ako ntabonye nkibona ngibona umukorodoni nanjye hari ukibonye bagiye bakorera mu mujyi wose Visi rero abakorodoni bagiye hari muri quartier kwa kundi twishyura igiceri ntabonye wo akudodera inkweto yacitse uziko nta korodoni nkibona nanjye ntabonye bona pe dushobora gukora ikiganiro cy'amasaha nka 3 I know tuvuze ibintu byinshi kino biganiro rero biba ari ibiganiro by'ibitekerezo byacu uko tubona ibintu nuko tubyumva rwose ufite uburenganzira bwo kwandika comments yuko wumva ibintu ahubwo gutukana nta kintu bikumariye ejo umuntu yarantutse muri comment arambwira ngo ndavugagura kandi uzi ko muri yanditse amaze kwireba ikiganiro cye cyose uravugagura hari abantu nigize kubwira reka nkurangirize nkubwire igisubizo namuhaye ngo uravugagura ngo urebe ukuntu ngana ngo rukwirwa wicaye uvuga ngo washatse akandi kazi ngo kava muri ibyo ziranyurira nambwa ati muvande nawe urandikagura nkawe utekereje uratonekara ninde wakuye ko nta kandi kazi YouTube ahubwo wari wambajije ikibazo sinanakigusubije neza YouTube bwa mbere urumva YouTube ngiye nyitekereza kuyikora umuntu wa mbere nabibwiye ni umugabo wanjye wa mbere na mbere ndamwa rero ngiye mbyara umwana wa mbere nagize depression kabisa iranzunguza irankubita inkubita hariya kubera ko nabyaye umugabo wanjye agira akazi kenshi aranagenda umva nsigara ndebana n'umwana we ari kunkanurira ubwo rero YouTube ngiye niyo yamfashije kugira ngo mve no kugira nitekerezo menye ngo ubu iyi ni depression so rero nyivamo naravuze byashoboka ko hari undi mugore nawe wanyuze mu bihe nk'ibyanjye reka kandi hari ukuntu ujya kuri YouTube ushaka ikintu kikuruhura hari ukuntu ujya ushaka kwiga hari utuntu nyine ugenda ngo kanige guteka reka nige harabaho ibintu byinshi ubwo rero ngiye ibintu byinshi byumva yaranyokebye pe mpita nkuramo hari abantu bavuga ngo ngiye ngo nakuze numva nshaka kuza oya naba mbeshye nabitekereje maze kuva muri iyo depression kandi nkibitekereza nta n'icyumweru cyashize nahise mbikora mpita nkora ibintu ntarabyibagirwa
nanjye nikomeze iyo ntabikoze biba birangiye bibiri umugabo wanjye nawe ubona ntabyumvise neza ariko niba we yaravuga ubu ngubu uzabikora inshuro zingahe ntabwo reka agerageza n'undi ntazabirambamo yanze kunca intege ariko arambwira ngo ngo urabikunze ati sawa bibwira na mama numva barabyumvise ndabikora umva comments zikaza zigutuka we ahubwo se nkaho bagutukiraga iki babuzwa n'ikizi azi umuntu niba akubona uko bako se ngo mwabuze ibyo mukora ngo ako se ngo nkawe nguje kuri iyi mihanda guje gukora iki ngo ariko se ngo ariko nawe uraje ntihabuze ubwo nawe rero ngo ubwo ngo noneho zimwe nkajya nzereka umugabo wanjye umugabo wanjye rero buriya mana we umva yanga ikintu cyambabazi yakibonye umva arangije nyine niwe wajya agomba kuraje bihorere ntago bazi impamvu wabikoze bareke akansubiza muri mood nyuma naje gukomera ndavuga inde butuka ko ngiye mari ntaho ndi bujye ngawundi yanuka nkutuke nayivuyemo oya ntabwo namutukaga gusa igihe cyageze reka tumaze imyaka 5 turi kuri YouTube hari igihe ugira amafezi hari fezi igera ukavuga ati untuka nkutuka period nta bintu byinshi ariko ubu ngubu oya reka nkubwire ahantu nabonye ko bisanzwe n'abasabe bakora ibiganiro byiza kweri bifasha abantu aha ukabona amatitre sinzi sabe sinzi ngo inzu hano werekanye ngo inzu ya sabe ninde uhari sinzi ngo umugore we zinzirerere ibintu byinshi rero uko ugira abantu benshi niko abakobwa none naravuze nti ibi bintu ninjye wabyizanye aba bantu bari kunuka ko bambonye ninjye wabiyeretse niba uyu muntu nantuka akabona nakomeje ndi gukomeza azacika intege ariko nantuka akabona uyu munsi sinaprodinze ejo sinaprodinze barabanga cya kigali twagishoboye kandi no ikintu gisekeje ninde wambwiye ko kantu niyago bwambwa ati abantu bagutuka ntago ari abagenzi basanzwe baba banakuzi ubwo si babandi bavuga ngo abantu baba mwarakuranye akajya ubwo rero hari mu buzima ushobora no kugira umuvandimwe mutumvikana kandi nta kindi kintu mupfa bisanzwe atakwiyumvamo cyane umuvandimwe atakwiyumvamo atari nk'inshuti ya nk'ubu ngubu mfite mukuru wanjye turi abavandimwe pe turanaburaga tukajya ariko ntago mwiyumvamo cyane nk'impanga yanjye oya birumvikana abavandimwe harimo n'udutsiko burya no mu bavandimwe harimo udutsiko udutsiko rero wabacu natwe turahari rero narabirebye ndavuga abantu ninjye wabihaye ibi bintu nzi impamvu nabijemo nzi inyungu mbikuramo iya mbere ni ukumva mbikunze mbishaka iya kabiri niba hari umuntu umwe waje akavuga iki kintu wavuze kiramfashije niwe ugendera niba naratanze nka Instagram yanjye nkabona umuntu aranyandikiye ambajije ikibazo cyangwa yaranababaye namubwira ijambo rimwe Imana inshoboje kuvuga ntago ari ngewe akambwira ati urakoze icyo kintu nicyo mba numva maze kuri iyi si umurimo wanjye mba nawukoze mba nawurangije uwo ngo wababaye ubwo nta kibazo icyo cyamubabaje nareba n'ikindi cya mugenzi wanjye ari bwishime nirebera analize za mutamba ziri bumufashe wagiye ikintu kintangaza no kuri YouTube baze kumfasha bansobanurire ugasanga umuntu araza buri kiganiro ukoze atera comment mbi inshuti yanjye ntakaza abagira uwo nguwo oya wikwirwa ujya kure reka nkubwire urabona ufite abana babiri ufite akazi YouTube ntabwo idufata umunsi wose ntabwo tumeze nka sabe we umva abiryamamo cyane ako nawe nagakora umusose aho yagira n'umwanya wa famille yagira n'umwanya wo kurelaxa aribyo ariko sabe atandukanye natwe sibyo niyo njye nshobora kuaprodinga rimwe ku munsi sabaka urumva nawe umwanya byamufasha kugira ngo akore ibyo biganiro nuza na public nini ku buryo ubwo rero sabe
azi impamvu ari muri ibi nanjye hari ikintu bimariye kuba ndi kuri ibi bintu bitafite ikintu bikumariye ntabwo wabibamo wagira gutukwa ukaba utagira n'ikintu bikuramo biriya ikintu cyo nabonye kankubwiza ukuri si uko aricyo kintu si uko aricyo bitumariye cyane kurusha n'ibindi bintu umuntu yakora ariko ibi bintu umuntu aba abikunda utabikunda ntiwanabigumamo abishobora kuko ruba umuntu rero impamvu nari mbivuze gutya urakora ngewe nshobora gukora isaha nshobora gukora iminota 20 nka prodinga nk'iyeditingira iminota 10 mba mbirangije na prodinze byose urumva nkategereza nimugoroba nka premieringa urumva byose nabyigiye kuri YouTube naricaye niho umugabo wanjye yavuze yacyakoze ufite courage pe narabyize iminsi 2-3 menya na application nakoresha ndayidownloadinga ndabitrayinga ndabimenya ndangije ibyo impamvu ndi kubikubwira ibi bintu urabikora ntabwo ubikora umunsi wose yego ufite ibindi byo kwitaho turi ababyeyi dufite ingo dufite imiryango dufite rerere mva nawe ribaze kubikora uvuye ku kazi n'ubuzima bundi bugakomeza wabona uwo mwanya kwirwa ujya kwandika ayo mantuza ufite ibintu byose rero uwo muntu ubyandika either abakomeretse cyangwa se yabuze aho aruhukira ubwo uzamureke yiruhukirira iwawe muri comments hanyuma ibyo narabihaze nta muntu nyene nduhukiraho hari nizo nasibaga ngewe comments yagiye noneho kankubwiza kuri rwose pe hari ibyo kubajinjekera niba utankunda ndakumva pe reba abandi ukunda umpa amahoro I know hari n'igihe umuntu aba atakwiyumva gusa ntabwo urumva umuntu ese wagize ngo abantu bakureba bose baragukunze nta kibazo reka turebe ukuntu noneho Julia ibyo yavuze noneho ubwenge buke ntibukubwire ko ukuntu uri kubireba uri kumuha amafaranga ibyo ni byo sawa ese ubwo uramwanga ntabwo umwanga mwana wanjye burije reka ngushimira ko bw'uyu mwanya tubone n'umwanya wo gukora ibindi wakoze cyane nawe wakoze tuzaza kubasura kuri Stella World sibyo cyane very soon nukuri uzaza ufite inkuru nyinshi ariko ngewe uranze kumva shampa mubwise kuri jewe aho njyanye njyaho senya muri ibitekerezo ku ngingo sinzi nanjye ukuntu bigenda ari ingingo nangirwa wabona hari uwanditse ngo rero bigize ngira ndabizi abagore babuze icyo bakora dufite ibintu byinshi byo gukora inshuti zanjye Stella urakoze sheri wanjye Imana iguhe umugisha mwakoze namwe Juliet Mutamba kandi muri kuba benshi cyane shabiri kugenda biza tubazi kuba 5 mu kwezi ariko rero nawe ntuzongera kugenda ngiye nagenda ngiye baye mbategura umunsi nzagenda sinzagaruka hari abantu bakwangahaye n'abagukunda cyane uzabikorera abo ngabo bagukunda n'ubundi n'iki kintu cyatumye nkora ino YouTube shabara hari naratangaye ngarutse mbona abantu bari barabaye hari n'igikundiro cy'Imana kuko neza umuntu uko agukunda atanakuzi mutaranahura hari n'abampa amafaranga di ariko seka ye noneho ngereka wapi namuraga amafaranga reka Stella aho ugaragara ko umuntu ufite amafaranga babizi bate bya bindi bafite ikiganiro ntabwo kiri burangira waravuze ngo hari umuntu ukureba akakubona amafaranga kandi nta cyahese yangahe uri kuntekerereza none reka mbabwire ikintu kizagihari nuko ntabwo turi babana ariko reka uzijijishe burya reka mbwire ntabwo turi abantu tugaragare nk'ibibazo byacu tuze dupfe ahubwo hari abantu batinya kutwereza amafaranga bavuga bari abagore barahenze utamuhereye guhera mu madolari 100 nta kintu waba ukoze n'icumi turarifata mwana wa humura yaba 10 yaba 20 nese ni nka tipu nkuko umuntu yakunezeza nkuko umuntu yakwakira neza nese umuntu agaya tipu oya niba babigaye bazakuhaga gift nta muntu wanga gift ni umuco bizangiraho ryari cyo kibazo nk'abantu benshi batureba ntabwo bari mu Rwanda kugeza ajya gutekereza ngiyewe mu amafaranga bana noneho hari uwanditse muri cyakoze ngereka nkubwiza ukuri iyo umuntu umwe yiyongereye kuri kubasabye ndishima oya mu mutima wanjye bari kuvuga uyu muntu se noneho ari kundebera hehe mwakabye hari wanditse comment ngo nkurebera muri Denmark nagezeyo nje hari umuntu wambwiye ngo ari mu birwa n'ibingo bya Cyprus niba kahore yambwiye handa avuga ati noneho ariko abanyarwanda baragenda ikambwiye umva isi barayogoze
iyi si banza nta hantu turayifite pe ariko ni byiza no reka nkubwire ari Roma ibi bintu bituma njyewe wabonye ko njyewe no muri comments nkasubiza rero biriya bintu bikwereka mba numva njye ndi gusabana n'abantu nubwo tutari kumwe bituma ntaba bored inshuti njyewe maze kubona inshuti nyinshi kuri YouTube apa none n'abantu gusa n'abantu duhura reba nka Stella abantu benshi bampinga basabe abo ni abantu tuba twarahuriye kuri YouTube umutwara akaba arahamagaye umutware yewe twavuze kugera aho batwamaze so ndagushimiye bye nta yindi jambo twongeraho bye urakoze nukuri abantu ba Mutamba bye